Muri iki kiganiro turagaruka ku bihe turimo bya COVID-19 kubari mu rugo turabasuhuje abari mu turere tutari muri guma mu rugo ariko turi muri guma mu karere byaribyo byose namwe ya ni amasaha abantu bose basabwa kuba bageze mu ngo namwe turabasuhuje kandi twizera ko amakuru ari wanyu ari meza muri iki kiganiro rero tugiye kugaruka kuri gahunda zimwe zijyanye n'ibihe turimo gahunda zijyanye no gutanga ibiribwa ku batishoboye gahunda zijyanye no kubahiriza aya mabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 turavuga kandi ku banyeshuri bari mu bizamini bya leta turibuze no kureba n'izindi gahunda zijyanye nyine n'ibi bihe turimo yishusho y'umunsi n'icyo igarukaho turuze kureba n'ibijyanye no gukingira bijyanye n'abapimwa n'ayami bari sohoka buri munsi tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Mu gutangira rero agace ka mbere k'iki kiganiro munyemerere mpikaze nyakwa ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Murakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Nari mbivuze ko turi buhere kwitangwa ry'ibiribwa ku miryango itishoboye bitewe nuko uturere barimo, imirenge barimo, utugari barimo, midugudu barimo, amasibo barimo ari muri guma mu rugo murabizi n'uturere 8 hano mu Rwanda. Ariko iki gikorwa ministeri ikaba yaravuze ko gishobora kitagarukira gusa kuri abo n'abandi bafite ikibazo bashobora kuba bahamagara bakagira uko bafashwa. Ndagira ngo tubanze twumve mu nyemerera kwa ministre umwe mu baturage bagezweho n'iyi gahunda imaze iminsi igera kuri ine. Jobundi mu buzima busanzwe nkora nyine nyakabyizi. Ubwo rero kubera ikibazo cya guma mu rugo ntago umuntu yabona uburyo asohoka ngo ajye gukorera utwo tuntu tw'uturaka ngo abana babone icyo kurya byari bikomeye. None ubu nyine ndabona mutugitsuye mutuzaniye ibyo kurya. Nukuri ndabashimiye Imana baho umugisha. Ibi biramfasha kuba ubu ngiye gushyira intwaro kuzika abana barye mfite abana babiri hano mpahira. Nukuri murakoze. Nk'ubu mudugudu wacu ingo hafi 181 zarafashije ubundi uyu munsi 38 zari zarakikanwe. Abandi ubona ari abaturage bishoboye rwose nta n'ikibazo kirimo. Ibi biradufasha kuko wa muturage wari ubayeho kubera nyakabyizi ubu biri kumufasha rwose kwicara mu rugo kuko abonye icyarya, abonye icyagaburira abana. Aha, abo ni abaturage. Nyakwa ministri urundi mu Kinyarwanda baravuga ngo ujya guhiga n'impeshyi abazi umubare w'ibigega ahunitse. Muhunitse bingana iki? Biteganyirijwe kuba byakurigiye kingana iki ku bantu bangana iki? Murakoze ngira ngo nkuko twabisobanuye leta y'u Rwanda ihora yiteguye ku ngorane ishobora kuba zavuka. Ibyo duhunitse ntabwo gusa ari ibigenewe iki gihe cyaguma mu rugo gusa. Nashobora no kuba n'ibindi biza cyangwa izindi ngorane zabaho igihugu kigasabwa kuba cyagira icyo cyakora. Ni imyaka iba yaraguzwe ikabikwa mu gihe cy'umwaka itakoreshwa ikaba yagurishwa yakongera agashyirwamo indi myaka mishyashya. Rero ku bantu babazwe muri tuturere 8 bavuze ndetse n'umujyi wa Kigali ababazwe yari imiryango igera ku 2,225 mu mujyi wa Kigali n'imiryango igera ku 45,700 muri turaturere tundi twavuzwe. Ko turaturere tundi twavuzwe tugira icyaro abantu basanzwe ari mu bikorwa by'ubuhinzi bageze mu gihe cyo gusarura bejeje imyaka yabo noneho hakajya n'imijyi aho habarimo abantu baje gushaka imirimo ibatunga umunsi ku munsi. Ibi rero tuvuga ni ibigenewe abantu bari basanzwe batungwa n'umurimo bakora umunsi ku munsi bagahembwa bagatahana amafaranga cyangwa se n'abandi nabo bafite imirimo bakoraga yahagaze kubera COVID-19 bakaba bamaze iminsi wenda bategereje batabona akazi. Ariko ntabwo bivuga ko buri muntu wese akazi kahagaze ariko ahita agomba gufashwa kuko ushobora kuba ari umumotari usanzwe uri umumotari ufite amafaranga winjiza ufite 250 cyangwa 100 ubitse kuba uri umumotari ukaba wahagaritse akazi ntabwo bivuga ko uje mu gitondo nawe ujya ku rutonde rw'abagomba gufashwa. Ushobora kuba uri umunyonzi ufite icyo wari warabitse kuba bihagaze ntabwo uhita bivuga ngo ejo uzajya gukora. Ariko hari umuntu w'umufundi w'umuede udafite epfo na ruguru akora akabona uyu munsi akabona uyu munsi n'ujya gukora ahantu ari bukubure ari bukorope cyangwa ari bwisume apakura imodoka adafite icyo yizigamiye. Tukavuga ngo iyi gahunda yo gutanga ibiribwa ku batishoboye kubera gahunda ya guma mu rugo cyane cyane kuri mwe yabonetse mu batuye mu midugudu mu mijyi mujyi wa Kigali n'ahandi mu mijyi ne mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu mijyi kuko dufata ko
nubwo guma mu rugo bibayeho abantu bari mu cyaro tufata urugero niba uri mu majyaruguru mu karere ka Musanze gashyirwa muri guma mu rugo hari umuntu utuye mu murenge wa Shingiro uri muri Nyange uri muri Kinigi usanga uri mu murima we ufite ushobora kujya munsi y'urugo uwo ngo niyo yaguma mu rugo ntabwo bivuga ko ari buhite abarwa muri babandi ariko wandi tubara noneho nuwaje mu mujyi wa Rubavu gupagasa aricyo cyari kimutunze ejo byabihagaze adashobora gukora bigahita bisaba ko yagira icyo ahabwa nabo ngabo twabaze kandi tukaba tubona ko ababazwe bushobozi bwo kubafasha buhari mu minsi 10 kandi nabyo nanone njya mbisobanure neza iyo tubara ibiryo byo guha abaturage ntabwo ari ukubaha ibiryo wenda ngo uvuge ngo uragenda wikoreye uzane nabo kwikorerera ko nagiye mbona abantu bamwe bavuga ngo bahawe bikeya ni ibiryo biba byabazwe mu buryo bw'ubuhanga bujyanye n'iby'umubiri ukenera hari ukuntu babibara ukeneye karori zingahe ku munsi ukeneye ibi n'ibingahe poroteyine zingana gute ku munsi warya ibiryo bingana gute ugasanga wenda ari amagarama wakuba n'iminsi 10 bikaba ibiro wakuba n'umubare w'abantu ufite bikaba ibiro wenda byinshi ariko uri umuntu umwe bakabara amagarama 200 wenda y'ifu amagarama 200 y'ibishyimbo amagarama 100 y'iki yubikubye n'iminsi 10 bishobora kuba ibiro bitatu iyo ni imvugo yake iyo ni imvugo ya kiganganya kwa ministre no kuvuga ngo mwabanje kwicarana n'abantu babahanga mu bijyanye n'ibitunga umubiri muravuga muti abantu bahabwe ibingana gutya byabafasha nubwo byabataringa rwose byaratekerejweho byarabazwe noneho nta nubwo bishobora kuza ngo ushobora kuba mu buzima bwawe warusanzwe urya ukarura wende sahane nini ariko mu gihe cyo gufashwa icyo gihe nanone aba cyagihe nanone cyo kwihangana kugira ngo ugere kuri wa munsi ushobora kwihaza ibyo ushaka ugahabwa rero imfashanyo ishobora kuba yagufasha kugira ngo wigize mutubwiye imibare bamenyekana bate kumenyekana nabyo byateguwe neza inzego z'ibanze zisanzwe zifite imibare y'abantu batuye mu mudugudu bakoze urutonde rwa mbere rw'ibanze rwoherezwa ku rwego rwa ministeri noneho hasa gusubiramo igikorwa cyo kujya kugenzura n'abo bantu koko ari bo buryo buri fiziki ku buryo mbese bwo kubareba ibyo bintu byashoboye kwihuta gute ko tuzi n'ibindi bikorwa babishaka amakuru nk'ayo ariko bigafata igihe birihuta kuko duhora twiteguye kadufate nk'ibyiciro by'ubudehe kubinonosora bifata igihe none kujya gufasha aba bantu bashobora kuba bari mu kibazo impamvu byihuse ntabwo bireba abaturage bose muri rusange hari za karitsiye zimwe bitareba ugiye mu Kiyovu ugiye Nyarutarama n'ahandi ubwo ndavuga mu mujyi ariko hari za karitsiye zisanzwe zituramo abantu bo mu rwego ruciriritse n'ubwo mureba babandi iyi gahunda yije mutirwa mutekerezaho hari abo tudatekerezaho muri iyo karitsiye nta kiba gikeneweyo ahubwo tuba tubasaba ko baramutse bafite ibyo bafite nabo bashobora kubafasha abandi mufite iryo tangazo twagiye turyumva koko ndetse abantu bakavuga bati ese ibi birimo gutangwa birava mu kigega cya leta cyangwa birimo kuva muri abo bishoboye mwavuye muti murebe uko mufasha muri iki gikorwa ibi ngibi biri gutangwa birava mu kigega cya leta ni ibintu byabitswe biri muri reserve strategique y'igihugu na hano igihugu kiba cyarateganyije gifite ibigega hano i Kigali mu ntara mu turere tunyuranye noneho bikazavanwa bikajyanwa mu baturage noneho leta ubwayo ifite ubwo bushobozi ariko leta ubwayo nubwo yagira ubwo bushobozi ntivanaho za gahunda batangiye mu mujyi wa Kigali bafite gahunda yitwa rengera umuturanyi muri Musanze bafite gahunda ivuga ngo ntuburare ntukaburare duturanye izo ni za gahunda z'abanyarwanda mu buryo bwa kinyarwanda kuri izo gahunda rero mu gihe nk'iki no ku mbuga nkoranyambaga usanga abantu bagenda bashyiraho amatsinda bavuga bati nyabuna ni muremere runaka ibi bintu ndabishyiraho na kiriya mwavuze muti nundi waba yumva koko afite ikibazo yaduhamagara ibi bintu nta buteka mutwe bwajyamo honorable impamvu buteka mutwe butazajyamo ntabwo muri urwo buryo byemewe icyemewe ni cyakozwe bikoranye n'inzego z'ubuyobozi niba ufite amafaranga ushaka gufasha iyi gahunda wumva ufite umutima wo gufasha amafaranga uyashyikiriza ministeri ishinzwe imari akajya mu kigega cya leta leta ikongera wa mubare wo gutanga bya biryo andi mafaranga ashobotse cyangwa ibintu byakozwe ufite uruganda nk'uruganda Inyange rufite nk'amata ko turashaka gutanga litiro 1000 by'amata ayo mata uyashyikiriza akarere runaka kakayaha abana niba ufite rero ibyo ushaka gutanga uri nk'itorero cyangwa nini nawe ubishyize urwego mukorana rw'akarere bakabihuriza hamwe bikajya guhabwa abaturage kuko nibo baba bazi abahawe
n'abacikamwe kandi muri no gahunda nagira ngo nibutse yuko hari imiryango yari yarabazwe n'ubu ngo mu mujyi wa Kigali tumaze guhereza imiryango 2201 isaga ariko nyuma yaho harabagaragaye ko nabo bakwiriye kuba bafashwa imiryango igera hafi ku 2011 imaze kubarurwa muri abo ngabo bashya babaruwe nabo hamaze guhabwa abagera ku 2016 ndetse no mutundi turere naho aho ngaho twahaye iyo gahunda nabo barasabwa gusubira inyuma nabangaho mu gihe kigari nabo twabasabye gusubira inyuma bakagenda inzu ku nzu bakareba abo bantu bose babasigaye kuko buri hari nabandi bantu barore bashobora kuba mu kazi kabo ka buri munsi karahagaze tuvuge nkuru munyamakuru wataraga inkuru wenda nuheruka kutaha inkuru ikinyamakuru cyakoresha igitangazamakuru n'ikiguhemba ushobora kuri nk'umuhanzi udaheruka kugira ibitaramo wakora ukamara igihe kinini ukaba warakennye ushobora kuba uri n'umukozi runaka ahantu akazi kakaba karahagaze cyangwa se uri n'ahantu ufite ubukene bugaragara kuko ariko utitwa ko wenda uri wawundi wakora akazi none no kuvuga ngo kuri mwebwe aho kugira ngo umuntu ahamagare inshuti ye yahamagara mu buyobozi umuntu ubwo buryo bwombi umuntu w'umuntu ushobora guhamagara inshuti ushobora guhamagara umuvandimwe ushobora kohereza mobile money kuko ntabwo nanone uzohereza mobile money warore ntabwo uzohereza mobile money buri muntu wese nuko waba usanzwe umuzi ni mubyara wawe ni umukozi wawe yaragukoreraga ku famu yaragukoreraga ku nzu ashobora gusaba ukamuhereza nta kibazo ariko ushobora noneho n'umuturanyi w'uri umuturanyi aho utuye ushobora kuburya ugasagura icyo gihe ufite umuturanyi mugenzi wawe ushobora kugenda ukamuha ukamwongera ku byo bindi bya leta yatangaga ibyo ni umuco wa Kinyarwanda ntabwo bivanwaho n'izi gahunda tuba turi gutanga bashobora kuguha ifu ibigori bakaguha ibishyimbo bakaguha uwo muceri ariko umuturanyi ashobora kuza akaguha imboga ashobora kuza akaguha imbuto ashobora kuguha amata cyangwa ikindi gishobora kuvuga cyangwa gufashiriza abana ubu ni umuco wa Kinyarwanda kandi dushishikariza n'abantu ndetse n'ubu ngubu abantu barejeje numvise nk'ubu ngubu mu karere ka Rubavu nk'abantu bo mu murenge za Kanzenze ubu noneho batangiye noneho no kujya gufasha bari abantu barwaye badashobora kujya gusarura imyaka yabo bakajya kubafasha gusarura imyaka yabo kugira ngo batava mu rugo bakanduza abandi hari n'abatangiye kujya kubahingira noneho bavuga igihe cyo guhinga kirageze umuryango w'abantu batandatu urarwaye kandi ntabwo uzashobora guhinga reka tubahingiye tubaho mu byizi noneho wenda bazaba bakize bazajya kwishyiramo imbuto ibyo byose ni umuco wa Kinyarwanda uwo bikora kandi turabibashimira hanyuma ikindi nakongeraho ni uko abaturage baturanye n'abandi ntibibazanire ngo kuko leta yabahaye afite icyo agomba kuba yamufasha akaba yamufashisha na ikiganiro ni ishusho y'umunsi ntabwo tuvuga ibiryo birakaboneka kandi no kubihabwa nabyo mu gihe ukeneye ntacyo bitwaye ariko ntabwo ministre w'ubutegetsi bw'igihugu twamubona ngo tureke kumubaza noneho n'inzego zibanze uko zitwaye muri iki gihe twagiye tubona mwe mu makuru ndetse muri iki gihe cy'imbuga nkoranyambaga tukabona umumotari ngo arahohotewe ngira ngo ni mu majyaruguru mu minsi ishize twumvise umunyamakuru nawe wavuze ati ariko nanjye nari mu kazi barampohoteye ko hari abantu bamwe bashobora kuba bakoresha imbaraga z'umurengera mu gukirisha mu bikorwa amabwiriza aguma mu rugo cyangwa aguma mu karere biriya bintu mubivugaho iki igihugu cyacu twahisemo imiyoborere myiza kandi imiyoborere myiza ubundi ni ugusobanura ni ukwigisha ni ubukangurambaga bugamije guhindura imyitwarire y'abantu ni ubukangurambaga bushishikariza abantu gukora no kwitanga ntabwo ari uguhutaza abaturage ntabwo ari ukubakubita ntabwo bibozwa n'inkoni ibyo rwose turabyamaganye tuzanabyamagana kandi abazabikora bazabihanirwa nk'uko n'ababikoze bari guhanwa ntabwo ari ikintu dushobora kwihanganira ariko ndagira ngo nongeraho yuko dusaba abaturage nabo kuzirikana ko bafite inshingano bafite nk'ubu ngubu tubwira abantu ngo nimugume mu rugo bakwiye kuba baguma mu rugo kuko hari n'abuhura nabo nanjye ubwanjye aho twajya tuganira muri ino minsi ndagenda kujya ngo njye kugenzura uko bishyirwa mu bikorwa kuko n'umuntu ngiye guhaha uwo ngo muri kumwe ngo nuribuze kubintwaza uriya se ngo nuribuze kuze kuvugisha amafaranga ugasanga abantu barimo kuzanamo ibintu byo gukina bavuye mu rugo ari batatu bane ngo bagiye guhaha ubwo rero hari igihe umuyobozi aza yababwira bamusubiza gutya ati ntabwo muri butabuke ubwo urugamba rukaba ruratangiye rero turasaba kugira ngo abaturage nabo bagire discipline banumvira abayobozi ko ni ibintu biba byatekerejweho kandi byaganiriweho n'inzego zinyuranye n'inama y'abaminisitiri yobora n'umukuru w'igihugu haba haganiriwe ibintu bigamije inyungu z'abaturage ubukangurambaga dukora ni ugusaba abaturage kumva ko ibyo tubasaba biri mu nyungu zabo ariko ntabwo dushobora kwemera ko abayobozi
bakubita abaturage ntabwo bishoboka ndetse naho ngaho byagiye biba barahanwe naho bizaba no mu gihe kiri imbere bazahanwa ariko dukomeze natwe nk'abaturage tumenye ko abayobozi nabo bafite inshingano tugomba kububaha mu byo babatwigisha ikintu ngirango mbe navuga kuri iyo ngingo nuko uyu munsi budufite abaturage bafite COVID-19 bari mu miryango inyuranye ubundi bo barasabwa kuguma mu rugo idasanzwe ariko niba bagumye mu rugo mu buryo budasanzwe bagomba no mu rugo nabo ubwabo kudasabana bashobora kuguma no bashobora kuguma mu rugo muri guma mu rugo ariko ntibakomeze none ubusabane ayo makuru amakuru yuko kwantuza basabwa kuguma mu rugo byongeyeho ko bo babaye bapimwe bikagaragara ko bafite ubwandu icyo gihe amenyekana te mu nzego zibanze zikwiye kuba zibafasha niba badashoboye kwiha discipline hari uburyo gukoreshwa ubu ngubyo baje gupima abaturage abamaze gupimwa habari n'inzego z'ubuyobozi umaze kubona ko afite COVID-19 inzego z'ubuyobozi ziboneye raporo kuko ziba zifite n'inshingano yo kujya gukurikirana imibereho ye bafite inshingano yo kujya kumusuhuza kumubaza uko yaramutse kureba niba akeneye imiti kureba niba hari n'ibindi bamufashamo niba agomba no kumutabariza igihe hari ingorane ndetse akana za telefone zikoreshwa kugira ngo batabarize wenda abarwaye niko babimenya rero ikirimo rero navugaga kuri ibyo ngibyo nuko abo ngabo barwaye ushobora kwarwaye nka batatu kandi urugo rurimo abantu umunani kuguma mu rugo rero ntabwo abo ngabo batatu bagomba gusabana n'abandi basigaye batanu ngo n'abandi batanu baguma nabo kwiheza kuri babandi barwaye kuko bakomeze kugutsirita naho n'ukomeza gusangira ibikoresho mu rugo bishobora kuzarangira muri guma mu rugo n'abandi batanu basigaye nabo baranduye rero n'abatuye mu bipangu nabo barabana batuye mu bipangu ari nk'abantu imiryango nk'itatu n'itanu bitewe n'ubuzima barimo hakaba harimo nk'umuryango umwe urwaye abantu bari muri icyo gipangu nabo basabwa kugira ngo nabo bazirikane ibyo gukoresha ibikoresho gusangira guteranya gutizanya ikirimo cyo guhata gutizanya ibikoresho ibyo bakabireka habayeho igihe wumva abaturage bavuga cyangwa tuvuga ngo ntawe ndabona wayirwaye uyu munsi ubukangurambaga bwabo ubwo mukora bwaba n'ubukangurambaga bushingiye noneho kubimenyetso twavuga ko imyumvire y'abaturage igeze he imyumvire y'abaturage uyu munsi nkurikije uko tubibona usibye ibyo ngibyo byo kuba ari indwara imaze gutwara umwanya munini abantu babona basa nk'abashaka kurambirwa ariko abaturage barangije kubona noneho ko ibibazo bikomeye cyane kubyo usanga nabo ubwabo nk'ubu ngubu dufite guma mu rugo y'iminsi icumi ariko umunsi ku munsi wabona ibipimo biriho iyo muganira kuko banze muzayongeza banze hari ishobora kuziyongeraho usanga nabo ubwabo babona uko ibipimo bizamuka bibateye ubwoba buriya rero iyo bintu bitangiye gutera abantu ubwoba baba batangiye kugira igihe cyo guhinduka kuko ubundi babifataga ko ariyo mu Bushinwa ko ariyo mu ndege ko ariyo agenda mu Burayi ubu yarangije kugera mu iwabo abantu barapfa umuntu ararwara ako kanya ataramara iminsi itatu akaba arapfuye bamubonaga yagendaga umuntu ararwara akanya gato tukajya kumva kana ko yapfuye ya covid yamufashe bamujyanye Kanyinya yageze Kanyinya yageze Nyarugenge yapfuye abantu batangiye kubona uburemere bwabyo rero bareka gutegereza igihe izabagereraho ngo none noneho guhindura imyitwarire uko kubibona ni nacyo kibazo cya nyuma ashaka kubabaza kugira ngo mu kanya twakire undi mutumirwa uko kubibona nyakubahwa ministre noneho n'igikorwa kiriho cyo gupima mu midugudu ubwo ndashaka kubabaza niba cyitabirwa bitewe n'uko n'abantu bavuga bati ngize amahirwe napimwa nkamenya uko mpagaze kiritabirwa cyane turanashimira abaturage kiritabirwa cyane kugeza naho uyu munsi abantu basigaye bajya nayo bajyayo batana bo batana bahamagaye ubundi twarebaga umuryango umwe tugasimbuka itanu tukareba undi tugasimbuka itanu tukareba undi ariko ubu ngubu noneho barajyayo wajya kubona ukabona n'uwa wundi wa muryango utagiye utaturanyijwe kuzajya kwipimisha nabo baje urumva abantu barabishaka bashaka kumenya uko bahagaze ukurikije n'ibyo abaturage banagaragaza iyo bamaze kwipimisha agasanga ari muzima ariko ati nari mfite ubwoba none ngize Imana nsanze ni muzima ubu ngiye kwirinda ubu rero tukaba tunashishikaza kuko hari icyiciro cya kabiri cyatangiye muri uno mujyi wa Kigali mu tugari 45 cyatangiye uyu munsi kizakomeza turagira ngo bakitabire cyane ku buryo bwiza ndetse no gukingira inkingo uko ziboneka turakomeza gushishikaza abaturage kuzajya bohereza gahunda bahawe kuko tudashoboye gukingira abantu benshi bishoboka twashobora no gutuma abaturage basubira mu buzima bwabo bagashobora gukora imirimo ibateza imbere twatuzi dusaba ko rwose abaturage bajya babyitabira kandi bakubahiriza gahunda baba bahawe twongera no gushimira inzego z'ibanze akazi zikora nk'uko wavuze ngo tubikora gute hari inzego z'ibanze ubwazo
hari inzego z'umutekano dufatanyije, hari Youth Volunteers dushimira cyane, Youth Volunteers zakoze barakora akazi keza, ndetse tukanashimira n'abakozi bamwe ba leta ubu ngubu bari muri Guma Murugo, nabo basabwe kujya gufasha mu midugudu, ku buryo usanga izo mbaraga zashyizwe hamwe arizo zituma ya makosa yakorwaga mu bihe byatambutse atongera kugaragara. Tukaba dusaba rero n'abayobozi gukomeza gushyiramo imbaraga n'abaturage bacikanwe bakigaragaza, ariko n'abanyamakuru namwe hirya no hino mukomeze mudufashe kwigisha abaturage no kubereka ko ibyo tubakorera nka leta biba ari mu nyungu zabo, ariko ibitamushimishije ushobora kubwira ibyo bidahagije uko wabishakaga, ariko byivuze washima ko leta iba yagutekereje kagira iki kugenera. Warakoze cyane.